nakuriye ku mwambara ingofero hasi umuva ari ibintu bisanzwe nose ubu abana mwigana iyo babonye ibintu ukora ntabwo bagutinya bagutinyira iki zame wa nyakubahwa perezida wa repubulika ni iki wamusaba ubu ni nka mama wawe gira ikintu umusaba niba arimo gukora kintu kigana cyangwa se kiramutse kimugezeho ku buryo yakumva message yawe namusaba kuguteza imbere gute teze Yes nkuko mubibona ni Habimana Jean de Dieu ari kumwe na Impano Isimbi Queen umwana ukiri muto cyane murabyibuka ko twize gukorana nawe ikiganiro umwana ufite sports zidasanzwe umwana ukora sports zidasanzwe umwana ukiri muto kandi umwana w'umukobwa Habimana Jean de Dieu niwe coach we nkuko mubibona aha turi kuri Yago TV show twibereye Nobilis Apartments ni hano mu Kiyovu hafi na Rura wifuza services zacu watugana uramubona Impano Isimbi Queen umwana ufite sports zidasanzwe umwana ukiri muto umwana w'umukobwa ukora ibintu bidasanzwe sports ni routine sports ishobora kukugeza kure uyu munsi arakora ibi ariko ntabwo tuzi ngo ejo he hazaba hameze gute biranashoboka ko ashobora kuzisanga mu mikino ya Jeux Olympiques mikino ikomeye ku isi bitewe n'ibintu akora bitangaje Turi kumwe kuri Yago TV show ku mashusho ya Umutuzo Janet Mukanya turaza kuganira na Jean de Dieu ariwe coach we ndetse kandi na Queen Impano turaza kuganira nawe tumenye ese uyu munsi nyuma y'igihe duherukanira niba ntibeshye haciye nk'umwaka umwe tuganiriye nabo ibyo ari byo byose urabona ko impinduka zarabaye harimo sport nshyashya harimo ibintu bishyashya bize ibintu bidasanzwe Kumwana ukiri muto nk'uyu nguyu imyaka mike cyane ukibaza ngo ibintu bishobora gute urebye uburyo avunagurika urebye uburyo abameze ntabwo bisanzwe niyo mpamvu ngira ngo mukomeze kureba uburyo Isimbi Impano Queen akora ibidasanzwe hari benshi bajyaga bibaza ngo bino bintu birakorwa bya nyabyo bikorwa live Iyi ni impano u Rwanda rufite. Sinzi ko ari abantu bose bashobora gukora bino bintu Isimbi arimo gukora. Izina ni ryo muntu niko abanyarwanda bavuze ababyeyi be baritegeje baravuga batereka tumwite impano Isimbi Queen. Ariko ibyo akora byo biratangaje.
we na coach we cyangwa se umutoza we ari we Habimana Jean Dodie ndagira ngo namwe mwiheri ijisho ibi ni ibintu birimo kuba live ntabwo ari ibintu ntabwo ari ibintu byakorewe edit oya ni ibintu birimo kuba live witegereze uhitegereze neza ibi ni ibintu birimo kuba live impano isimbi kwini ndetse n'umutoza we ari we Habimana Jean Dodie umusore umumaranye igihe umusore umutoza kumenya uburyo ashobora kubaransa umubiri we mu buryo budasanzwe nizere ko byose murimo kubibona kuri video irimo gufatwa na umutuzo Janet mukanya turaza kuganira na Habimana Jean Dodie ndetse na Isimbi impano Queen reka mbareke mubanze mukurikirane izo sports zose mubona barimo gukora Thank you.
Yes, reka tubasuhuze bakunzi ba Yago TV Show kandi twizere ko meze neza mu cyese tandukanye muherereyemo. Ku munsi wa none turi kumwe n'umunyempano ukomeye cyane. Nubwo akiri umwana ariko afite ibidasanzwe yitwa Impano Isimbi Queen. Turi kumwe kandi na coach we cyangwa se umutoza we ari we Jean Dodier. Reka mpere kuri Jean Dodier muri kazi kuri Yago TV Show. Ndakwakire kuri Yago TV Show. Murakoze Yago TV Show. Meze neza? Eh meze neza. Wabaye jezi nziza. Eh. Ubwo abandi bwe mwihanganye Chelsea, Arsenal na za kiharya. Za Man City. Mwe mwihanganye bahuye. Umufana wa Man U. Jean Dodier umufana wa Man U yaje yambaye na jezi ya Man U niyo mpamvu ngo wambaye jezi nziza. Hanyuma Queen nawe turakwakiriye kuri Yago TV Show. Umeze neza? Yego. Urakomeye? Yego. Banze umpe high five. Bravo, bravo, bravo. Hari ufite imyaka ingahe? Imyaka 7. Tugitangira ikiganiro mbere yuko dutangira kuvuga mwabonye siporo impano Queen yakoraga. Uyu munsi n'ubugira kabiri tubakiriye kuri Yago TV Show we na coach we. Tugiye kumenya byinshi ndetse n'ibyahindutse, ariko bimwe mu byahindutse ntekereza ko muri bukomeze kugira mubibona kuri kino kiganiro. Siporo zarahindutse, zariyongereye, ubunararibonye bwariyongereye. Habima, ndagira ngo utubwire rero ubuzima bumeze gute nyuma ya kiriya kiganiro. Ubuzima bwa Queen bwakomeje kugenda gute uyu munsi ageze ku ruhe rugero, ageze ku ruhe rwego? Okay, urakoze Yago. Kiriya kiganiro ubushize twakoze umwaka ushize. Naciye mu mwaka ra? Ni umwaka. Tugikoze. Eh, ni umwaka ushize. Kiriya kiganiro urebye ibyo akoze uyu munsi nibyo wakoze mu mwaka ushize biratandukanye cyane. Ubu yagize experience n'uburyo bwo gukoramo ubona ko bwiyongereye. Yego. Aritinyuka ubwe akora ibintu biri profession. Bwa mbere muzana buriya nibwo nicyo kiganiro cya mbere yarakoze. Na experience yari yakagize. Wow. Ariko ubu ngubu abantu bari buze kubyibonera babone itandukaniro ry'ikiganiro cyashize n'icy'ubu ngubu bahita babona experience n'uburyo akoramo. Byarazamutse cyane. Yego. Eh. Queen. Ndagira ngo tuganirize rero. Umeze ute mu rugo bimeze bite? Ubuzima bwawe bwifashe bute? Tuganirize. Ndishe ukuri. Dore uvugishe ukuri kandi usigaye uzi siporo nyinshi. Bamwe ntakigenda. Meze neza. Meze neza. Mu rugo rwo byifashe bute papa na mama bameze neza? Yego. Bameze neza? Bameze neza uvugishe ukuri. Bameze neza nimba uvugishe ukuri mu rugo hari icyo kurya ariyo buri kimwe? Yego. Cyo kurya kirahari. Hari iki? Abeshye. Umuceri n'imboga. Ariko kwikoma mbona ukora siporo wagera mu kiganiro ugahita ubura imbaraga. Kandi ni ukuvuga. Ufite imbaraga he? Harya wiga mu wa kangahe? Uwa mbere. Wiga mu wa mbere. Wabaye uwa kangahe? Cyane murafunga. Ntabwo turafunga. Bafunze uyu munsi. Ntabwo mwafunze uyu munsi. Direti bimeze gute? Ushize ni wabaye wa 20. Vugisha ukuri kwi. Eh. Ushize wabaye wa 10. Ubu ngubu se urakeka ko uzaba uwa kangahe? Uwa mbere. Uzaba uwa mbere. Wow, bravo, bravo. Siporo rero ziyongereyeho iki? Cyagiye duheruka none byibuka? Hiyo wiyongereyeho iki? Hiyongereyeho izindi siporo. Nk'izihe? Mubwira duwo yo gukorana turi babiri. Uburyo bwo gukora turi babiri bwarahindutse. No gukora urumwe. Okay. Hanyuma Habima, ndagira ngo utubwire ikintu cyatumye uyu munsi uba ukiri kumwe na Queen. Imyaka 7 kuva igihe mwatangire kugeza amagingo ukaba ukiri kumwe nawe. Eh, murakoze. Icyo kibazo mbajije ni cyiza cyane. Impamvu nyiri kumwe n'uyu mwana Queen ni uko namurebye mama amunzanira. Hari muri guma mu rugo nitaye ngo wenda n'ubusho na ubushobozi mfite nanjye nubwo nigishaga abandi bakanyishyura. Ariko nabonye impano uyu mwana afite, mbona ni Imana idasanzwe. Ndavuga uyu mwana ngiye kumufasha, byanga bikunda iyi mpano ye izagera kure kandi iterambere rye ni iterambere nirimugeraho nanjye rizangeraho. Ndavuga ngo iyi mpano ntago isanzwe, ngiye ngiye kuyishyiraho imbaraga zanjye zose, nemere nigomwe bimwe ariko iyi mpano nyifatenye igeze ku rundi rwego. Ni nayo mpamvu nkora ibiganiro nk'ibi ngibi nje kuri Yago inshuro ya kabiri. Ni ukugira ngo uyu mwana mbashe kumwereka Abanyarwanda, kugira ngo
nihagira nihaboneka nihagira uboneka wamuzamurira impano yo ku buryo burenze buri ku rwego rwo hejuru abe yamfasha urabona yuko ngiye icyo nkora ngiye n'ukumumurika kumwigisha nkamwongerera ubumenyi nkamuha uburyo buri profession kubikora mu buryo buri profession noneho nyuma akaza n'ubundi bufasha niyo mpamvu muri ibiganiro nk'ibi ngibi kugira ngo niba haboneka umuturage wamufasha cyangwa nka Minisiteri ya Siporo ikabona yuko hari ubundi bufasha igomba kumuhereza ikaba yamufasha mu buryo bwo kuzamura impano ni Imana afite irakomeye ashobora no kujya kubipresenta muri American Got Talent urabona umwana w'imyaka 7 abitangiye afite imyaka 7 gutya abikora no kuri ubu buryo no buryo budasanzwe noneho abonye ubufasha bwisumbuyeho ashobora gukora ibintu bindi no ku rwego rw'ejuru ku buryo na American Got Talent yayijyamo akaba yanayitwara ikana presenta n'igihugu cyacu idarapo ry'igihugu cyacu cy'u Rwanda kigagaragara kubera impano y'umwana kuko ni impano idasanzwe cyane nyuma mu bikora kugira ngo nimba hari umuntu muri Ministeri ya Siporo wamubona akadufasha mu buryo kugira ngo zamure n'imibereho ye ntago ari myiza ikigo yigaho ntabwo yigeze aniga materinere ubu ngubu niyo mpamvu kwiga yatangire mu wa mbere biramugora cyane kubera ko nta materinere kubera ubushobozi imibereho mu rugo kurya kuba buriya siporo isaba n'inuze na marekiperaso kugira ngo akore n'ibintu birenze kuba akora ibi ngibi ni uko namushyizeho imbaraga no kuba afite impano afite iyo mpano n'ubushake bwo kubikunda urabona ko abonye ubufasha akabona ikigo cyiza kiga akamenya n'urwo rurimi yego akamenya kuko muri ariya marushanwa bagomba kubaza n'umwana uburyo bimeze impano yonyine ni nziza ariko noneho akaba afite n'ubushake n'ururimi akaba afungutse no mu mutwe neza hanyuma ndagira ngo tubwire ababyeyi be uyu munsi iyo babona aho yavuye n'aho ageze uyu munsi bakubwira iki ababyeyi be barishima cyane nk'ubu ngubu hari ahantu njya gutoza aho ngiye gutoza baramwishimira byatare kuko hari ahantu noza hari nk'abantu banyizera bakambwira ngo nze kubatoreza abana mu rugo barambwira ngo uzazane na kakana kuko ari akana kararenze byatare muntu ababona bakamuha n'imyenda yo kwambara bakabona ubwo bushobozi dufite ariko dufite n'ibirenzeho twamufasha ariko baramukunda cyane kubera siporo agatera motivasiyo abana babo nabo bagakora n'ababyeyi babo ababyeyi be abana barabishyigikira cyane kuko babona ari Imana idasanzwe yego mama we yaba atamushyigikira niwe wamuje kunde bari muri guma mu rugo aravuga ngo hari umukoci duturanye wo mu gatenga wigisha n'abaturanye babimubwira amubwira ngo nyamara uyu mwana wigumya kumubisinziriza umubika uturanye n'umutoza watozaga hano mu gatenga nubwo mu gatenga akurubasi yawe yarasenyutse ubu ngubu umeze nk'aho ndimo ndakora ibyanjye kuko hari ahantu ndi gutoreza hari igikondo kuri mereze ya kabiri kuko akurubasi ya gatenga yarasenyutse abaterankunga barabuze imera nk'aho ikendereye nubwo akurubasi igihari dufite akurubasi yakina mu biraka runaka n'ikindi nakongeraho urabona no mu mibereho urabona ko uyu mukino wacu wa acrobatics hano mu Rwanda uri kugenda ukendera meze nk'aho wazimye wagira ngo twisabire abantu dufite imikino myiza cyane iryoheye ijisho nk'uyu mwana yakina mu ma event akomeye yose yaba mu muri anniversaire yaba mu birori runaka yaba mu bintu byo kwamamaza bindi uyu mwana akina ibintu abantu bakishima urugero nk'ubushize super manager uri muri Matora Dodoma wamamariza Matora Dodoma yaduhaye ikiraka yakabonye kuri YouTube aravuga uyu mwana ibintu akora nabibonaga abazungu aramamagara kuri nuze kuri telefone yanjye arambwira ngo nta kuntu wamuma nkabahikiraka mukaza mukanyinira Matora Dodoma yujuje imyaka 10 niwe muntu watubonye abasha kuduhereza ikiraka abona ni ibintu akuru uyu mwana bitangaje twarakoranye muri Matora Dodoma abantu baratangaye bose babonye ibintu akuru abantu bose bahise bava mu byicaro bose baza kureba aravuga uyu mwana ararenze byatare niyo mpamvu mvuga ngo uyu mwana ni imari ikomeye badufashe kabisa bamusapotinge bamutera ingufu iyi ni impano ikomeye yageza ku gihugu yagatuma n'igihugu cyacu babona ko dufite izindi mpano zikomeye cyane yego hanyuma kuva cya gihe duherukana kugeza amagingo aya mwongereye ibiki bivuga uti uyu munsi twavuye ku rwego runuru tugeze kuri uru rwego cyane kabisa ibintu twongereyemo ni experience y'uburyo abikinamo
akigirira icyizere confidence n'uburyo abikoramo. Ikindi twongeremo babonye du do y'abantu babiri partnership dukoranye y'abantu babiri baraza kubibona muri video. Uburyo abikoramo biriya ntabwo ari umuntu usanzwe wabikora. Eh kandi uyu mukino noneho uburyo uburyo abantu bawufata bawugereranya na muze na yoga. Uyu mwana akora ni contortion. Ndagiye ngo tuze no kubitandukanya ibyo bintu kubera ko ubushize hari ikiganiro nakoranye n'umukobwa ukora yoga. Niba nibuka neza yitwa nde haryara yitwa Ishimwe. Yitwa Ishimwe twakoranye ikiganiro kijyanye na yoga. Ndagira ngo uze kudutandukanyiriza yitwa Riza Ishimwe, uze kudutandukanyiriza yoga ndetse na siporo na contortion za impano. Bitandukanye akakanya. Yego. Mbo ahantu bitandukanye biratandukanye cyane. Nuze yoga yo reka mere kuri yoga. Yoga n'umuntu mukuru arayikora. Ni uburyo bwa meditation bwo kuba wajya ahantu ukaruka wenyine. Ni nka stretching mbega muri rusange. N'umuntu mukuru yaba umusaza yaba umwana yaba umukecuru yoga yayikora. Naho uze contortion iyo. Contortion iyo ni impano. Ni impano idasanzwe nk'ubu ntange na nyina acrobat. Ariko contortion uyu mwana akora ntabwo nigeze nyikora. Njye icyo nkora nuko mfite amahugurwa yo kubyigisha namwereka uburyo abikoramo buri profession. Ariko we ntiwabishobora. Njye sinabishobora kuko niyo mpamvu mvuga ngo uyu mwana afite impano idasanzwe igomba gusigasha. Nuse rero no contortion ni uburyo budasanzwe. Uburyo abayigororamo ubugira ngo ni scorpio cyangwa elastique cyangwa urudodo. Ubona ari uburyo umuntu abikoramo ni uburyo butangaje cyane. Ubonye na yoga uburyo abigorora cyane. Barigorora ziramuko nayo menshi. Barigorora nyine na stretching kuko umuntu mukuru impamvu yoga yo n'umuntu mukuru ashobora kujya ahantu akayikora akaruhuka mu mutwe agakora mu buryo bwose uburyo ashoboye we. Yego. Bitewe n'umubiri afite uburyo ashoboye imitsi ye ikora. Ariko contortion iyo itandukanye cyane na yoga kandi abantu babitandukanya bakabibona. Urebye ikiganiro cyo mukobwa Ishimwe nanjye narakirebye biratandukanye cyane abantu babibona. Ariko contortion uburyo abikoramo ni uburyo budasanzwe wagira ngo ni elastic cyane shikarete. Ubona ewana ni ibintu bitangaje cyane contortion itandukanye cyane na yoga. Yego. Ikintu wabonye muri Isimbi Impano Queen uvuga uti iki kintu ntigisanzwe birenga kuba impano gusa utubwire we nk'ikintu nka coach wamubonyemo ku buryo uvuga uti umuntu wese ukurikiye kino kiganiro uyu mwana aramutse abonye ibi nibi yazagira ku bintu ibi nibi kubera ikintu afite kidasanzwe. Icyo kintu afite kidasanzwe nicyo nshaka ko utubwire abana twakimenya. Rakoze cyane. Ikintu afite kidasanzwe cyambere uyu mwana ni umunyamuhate arihambira. Uko dushobora hari uburyo impamvu atandukanye n'abandi bana. Abandi bana cha kubigisha ibintu nk'iby'uyu mwana ntabwo bihangana. Sport isaba kwihangana no kugira umutima ukomeye. Uyu mwana afite umutima ukomeye. Kuko dushobora no gukora urugendo rw'amasanga tugenda n'amaguru. Tukabona tugenda tukajya nka Nyarutarama tugiye muri sport turi kumwe. Tukongera tukajya nk'ungwara ahantu njya gutoza mu Kagarama mva hano Murambi hejuru yo mu Gatenga nkamanuka gakucyara umusozi uzamutse tukajyayo tugenda n'amaguru. Kuko nicyo kintu afite umutima udasanzwe ntabwo ari ukuvuga ngo ni ugukora gusa ngo ni impano afite. Afite n'uburyo bwo kwihangana afite umwuka. Ndashaka no kumuspecializa ubu ngubu iyi ni contortion niyo afite impano cyane. Ndashaka noneho no kumushya gymnastique. Byose akaba ari kompura byujuje. Ubwo gymnastique bimeze gute? Gymnastique ni ziriya siporo bakora zo kwikaraga mu kirere. Zose afite impano yazo. Wow. Nuko nta bikoresho arabona byo gukoreraho byiza ariko abibonye yakora n'ibindi bintu bidasanzwe none akabona n'imirire igezweho myiza akabona imirire akabona ikigo cyiza gituma apfunguka noneho ya siporo akigirira icyizere no mu buryo bwo kuvuga. Urabona ubu ngubu ntabwo avuga ntabwo aratinyuka ngo ubona avuga kubera ko ntabwo yiga ku kigo kimeze neza no kuhatarize materineri ni ikintu gituma gikomeye cyane gituma atabasha kujya naho ibindi byo afite umutima ukomeye cyane yavamo umusiporutifu w'u Rwanda ukomeye cyane. Ukiri aho ngaho ngerekangira ikintu nisabira nyabuneka akenshi
tubakirwa twiramanta ngo twabuze impano impano tukumva wenda ni muri football ni muri volleyball ni muri basketball ni mu muziki ni mu itangazamakuru ariko munyemerere dusabire ubufasha uyu mwana n'ukuri ngewe bitewe n'ibintu mbona uno mwana akora bitewe n'ibyo mbona ku mateleviziyo ntaho bitandukanye n'ibyo tubona abazungu bakora ntaho bitandukanye n'ibyo tubona abegukana ama competition akomeye ku isi bakora uyu mwana afite imyaka 7 mutekereza uyu mwana aramutse hawe ibintu byibanze cyangwa se ahawe ubushobozi bwo kubona ishuri ryiza bwo kubona umwanya uhagije wo gukora siporo ze ndetse na n'umutoza we akarya neza siporo akazikorera ku gihe akajya ku ishuri akava ku ishuri agakomeza siporo ubuzima bwe bukaba siporo n'ishuri ku myaka ya 15 uyu mwana yabakora ibingana gute ku myaka ya 12 uyu mwana yabakora ibingana gute tubona impano tukavuga ngo impano gusa ngo twabonye impano ariko mujye mureka dushyigikira impano niba uyu mwana afite imyaka 7 akaba akora ibintu bidasanzwe nk'ibi ngibi murimo kubona kuri kino kiganiro umutuzo genetara akomeza kubereka amashusho ya contrusion mukareba uburyo bikora namwe mushaka kwibaza ngo ese ibi bintu noneho bihawe bitijwe umurindi cyangwa bigahabwa izindi mbaraga byazagera hehe mu myaka 3 cyangwa 5 iri imbere reka nigarukire kuri isimbi iyo urimo gukora zira sport uba wiyumva gute banimva neza gute neza gute ntaguvunika se ko tuba tubona ugiye kuvunika urumva ari nk'ibisanzwe ari impano indimo banumva n'umuntu n'ibisanzwe nakuriye kuntu wambara ingofero hasi wumva ari ibintu bisanzwe nose ubwo abana mwigana iyo babonye ibintu ukora ntago bagutinya bagutinyira iki se kandi wowe wumva ari ibintu bisanzwe bantu uko babona nkora ibintu bitandukanye n'ibyo bazi nuko aba nkora ibyo batandukanye n'ibyo bazi none se mama wameze ate ameze neza papa wameze ate ameze neza bose uvukana n'abana bangahe ni bane ni bane wowe uri uwa kangahe njyewe ndi uwa gatanu wowe uri uwa kangahe ariko njyewe ni njyewe uwa gatatu uri wa kane uri wa kangahe nako uri wa wewe uri wa muri abana bangahe kwanze muri bane turi bane muri bane hanyuma uri wa kangahe jewe ndi wa gatatu uri wa gatatu okay hanyuma hanyuma ntabwo siporo akora uno mwana zishobora kumugiraho ingaruka wenda ku buzima bwe wenda ku bijyanye n'ubuhumekere ku bijyanye na body ku bijyanye na magufwa nyine kugenda ku rugero rwa siporo umukoresha siporo ni ingenzi reka abantu mbanze nanabibabwire siporo ni umuco siporo ni ingenzi yego ni n'ubuzima ku bantu na perezida w'igihugu cyacu yaravuze ngo his excellency yaravuze ngo tujye dukora siporo iduha ubuzima bwiza kandi ibashe no kuba yanadutunga baje no kwishakira n'uburyo yabasha no kudutunga yego niyo mpamvu uvuga ngo iyi siporo uyu mwana nta ngaruka yamugiraho siporo ni ubuzima siporo ni ingenzi mu buzima siporo kandi ituma n'umuntu abasha no gutekereza neza mbega nta ngaruka ishobora kumugiraho umwana wiga anakora siporo agira ubwenge bwinshi cyane mu ishuri siporo niyo mpamvu uvuga ngo ni ubuzima nta kibazo mbega ntiyazagira ahura nayo wenda bigendeye n'umunaniro akura muri siporo cyangwa se siporo akora indwara we twese abantu duhuraho ni amanuze ni amagiripe inkorora nizo zina nizo ndwara ahura nazo naho ibindi nta yindi ndwara ashobora guhura nayo ijyanye n'indwara ikomeye ishobora kumugiraho ikibazo mu buzima kuko umubiri w'amaraso ye kubera gukora siporo abatembera neza mu mubiri nta kibazo kabisa ituma mbega we yumva muri we ameze neza kuko iyo uvuye muri siporo ugakaraba ukoga ukajya muri dushe kabisa uhita wumva uri freshing utekereza neza cyane ku buryo siporo ari ingenzi cyane ntihazagire n'umuntu uzatekereza ko siporo ishobora kugira ikibazo ku muntu siporo ni ingenzi ku bantu bose yaba umwana yaba abantu bakuru bose niyo mpamvu siporo leta nayo igishyiraho kugira ngo abantu bakore siporo cyane niyo mpamvu dushishikariza abantu gukunda siporo cyane yego kwini uba wumva ibintu ukora uba wumva ushaka ko bimera gute
bigera hehe kera ku rwego rwo hejuru ku rwego rwo hejuru wowe wumva wifuza kuzibona hehe mu marushanwa akomeye amerikane ngotare marushanwa akomeye afrikane ngotare n'izindi nyinshi na amerikane ngotare n'izindi nyinshi wow wumva uhageze wakora iki kuri bitangaza nakwe bitangaza umva kuri ibintu bidasanzwe none se kumbona utazi kuvuga kandi uri inkumi ubwo uzagenda gute nugera aho hantu ugahura n'abandi bana ukabona ibintu bakora kandi mbona uri inkumi kumbona utari shapu ugomba kubikosora ugomba kubikosora ugomba kubikosora gute rero wabikosora gute mbwira wabikosora neza hanyuma n'iki wasaba umukuru w'igihugu ubu ngubu kano kanya niba arimo kureba kino kiganiro ni iki wamusaba kugufasha kugera kure kumfasha nkagera kure ukagera kure hanyuma rero reka tuvuge ko madame ngo nyakubahwa arimo kureba kino kiganiro kubera ko ari mu bamama bakunda gufasha abana bakiri bato bafite impano n'uyu munsi ntekereza ko ino nkuru iramutse imugezeho akabona ibintu ukora ntabwo yakwanga rwose kugufasha ni iki wamubwira mama wacu mama w'abana bamukunda abana umudame wa nyakubahwa perezida wa repubulika ni iki wamusaba ubu ni nka mama wawe gira ikintu umusaba niba arimo gukora kino kiganiro cyangwa se kiramutse kimugezeho ku buryo yakumva mesaje yawe namusaba guteza imbere wamusaba kuguteza imbere gute guteza impano yawe imbere cyane no kwiga akanteza impano yanjye imbere agukorera mu mashuri mu bikoresho akambera amashuri n'ibikoresho n'ibikoresho by'ishuri kugira ngo ukomeze impano yawe yego iki kiganiro ntabwo nzi aho kiri bugere nta nubwo nzi abari bucyumve nta nubwo nzi abantu bose kiri bugereho ariko njyewe ndasabye iki kiganiro kikugeraho ube wakata wenda nk'aka ka video ka isimbi ugasharing nta wamenya wabona kageze ku mubyeyi akagira icyo afasha isimbi kubera ko uko byamera kose isimba akeneye ubufasha uko byamera kose niba ashobora gukora ibintu twabonye nawe urimo kureba kano kanya bivuze ko aramutse afashijwe hari ahandi hantu hakomeye yagera isimbi turimo turasoza ikiganiro kandi mesaje yawe yamaze gutambuka kino ndi bugusaba ngende gusaba ibintu biri byonyine ndagusaba kuzakomeza kwiga nubwo bigoye komeza ukagerageza ishuri ugakomeza ukaryiga ariko ugakomeza ukanita kuri siporo zawe sibyo kandi uzajye wumva ibyo umutoza wawe akubwira sibyo ngaho ugira ikintu ubwira abandi bana bakurikiye kino kiganiro ndabasaba kukwanya cyanje nkora bagakunda n'ishuri kanajyana discipline bagakora na siporo ok hanyuma habima turasoje nawe wagira icyo usaba wagisaba umubyeyi w'abana wagisaba umubyeyi w'abanyarwanda wagisaba minisiteri wagisaba n'undi muntu uwo ari we wese ushobora kubona kino kiganiro akavuga ati ngewe reka mfate iya mbere uwo mwana mufashe kuko turaza gushyiraho nimero yawe kuri kino kiganiro abifuza kugera kuri isimbi impano kwini bazakunyura kugira ngo babashe kumugeraho urakoze yago ku bufasha bwawe ukomeza utanga cyane nacyo kintu abanyarwanda bagukundira bo icyo ngiye kuvuga gusaba cya mbere na mbere ufite ubushobozi nibugire umuntu ugira icyo ubugezaho cyangwa ugira icyo bumumarira icyo gihe ubwo bushobozi ntabwo bwaba bumeze neza cyane ndagira ngo nisabire abanyarwanda mereye kuri minisiteri ya siporo urabona ko uyu mwana ni impano ikomeye bajya bavuga ngo mu rwanda nta mpano dufite dushobora kugaragaramo cyane ariko turayifite umwana w'imyaka 7 kuba akora ibintu bingana gutya kuri uru rwego ni ikintu kirenze kandi gikwiye n'ubufasha ndisabira minisiteri ya siporo kugira ngo
ibashe gufasha uyu mwana abone ubufasha ibikoresho mu bikoresho bituma isiporo ayikora neza kurushaho nk'abasaba no kumukurikirana mu buryo bw'amashuri n'amashuri nayo ni ngombwa ni ingenzi nicyo kibanze siporo ikazi kurikiraho ikindi nakwisabira umubyeyi wacu w'igihugu dukunda cyane abashije kubona iyi video yego no kudufasha kugira ngo uyu mwana agire urwego avaho agire n'urundi ageraho rurenze cyane mu bufasha bwo yaba mu bufasha bw'ibitekerezo yaba mu bufasha bwo kugira ngo impano ye abashe kuyikora irenga u Rwanda na Afurika igere n'ahandi hose akeneye ubufasha cyane ndajya nisabira umubyeyi wacu akunda siporo cyane adufashirize impano nanjye inuzi inkunga yanjye nanjye narayitanze nta nkunga y'amafaranga mfite ariko njye mfite inkunga y'ubumenyi niyo nabashije kumuhereza muhana umwanya wanjye nigomwa bimwe ndavuga ngo reka mfashe impano y'igihugu cyacu turebe yuko yazaduperezanta tukagira aho tuva naho tugera bakabona niba uko dufite n'impano nyinshi dufite na contribution kandi nizeye ko uyu mwana atazadusebya afashijwe ari kuri imyaka 7 yazajya kugera mu myaka 20 akora ibintu by'ibitangaza nicyo nasabaga murakoze cyane reka ngushimire cyane kandi nkubwire ngo courage uyu mwana ngewe muza kiri muto n'ubundi ngira nko ku myaka 6 ngira nibwo duherukana ubafite imyaka 7 kandi byarazamutse cyane aho muhimukira nibyo yakoraga uyu munsi n'abarimo gukora kino kiganiro barabona ko byazamutse cyane byiyongereye courage cyane ibyo ukora ntabwo ari impfabusa nomero nayitanga yego wayivugana kibazo 08 81 yego 80 yego 261 08 81 80 261 niyo nimero ushobora kubonaho Habimana Jean de Dieu ari we mutoza wa impano Isimbi Queen turasoje ariko niba umva ari cyo wakora ku mpano y'uyu mwana wacha kuri iyo nimero uraza no kuyisanga hasi gatoya mu ku kiganiro ujye muri comment section uraza kusangamo nimero ni 07 78 80 261 niyo nimero ushaka kubabonaho reka ngiye mbagwe ngo hasta la vista we love you so much mureke duteze impano zacu imbere bigishoboka Isimbi bye bye courage musaza ayo courage cyane.